Nibyo reka mbasuze kandi mbahe ikaze mbonero no kwifuriza kubwa neza uyu mugoroba wa tariki 29 z'ukwezi kwa 12 umwaka w'ibihumbi 2030 aho dufashe iyi minota twongeye kugaruka muri studio mbihanganisha cyane kubwo gutinda kubagezaho amakuru dore ko derukana amasaha mu yotono ku isaha 10 ariko bikaba ari nabyiza cyane ko tuba twabonye umwanya wo kugusanyiza amakuru ndetse no kugezaho amakuru atosoye. Niyo mpamvu mbwira abantu batarakanda subscribe cyangwa se sabone kuba mwabikora maginga ngaye cyangwa se akakanya. Tugiye kuba rero twareba amwe makuru akomeye cyane cyangwa se bimwe mu bikomeje kugenda bitangazwa hirya no hino ku butaka bw'Uburasirazuba bwa Kongo ndetse n'ibikomeje kugenda bivugwa muri Tamajoro Kinshasa. Amwe mu makuru yaje kugenda amenyekana. Icyo usabwa gusa no gukanda subscribe cyangwa se sabone, icyo usabwa gusa no kujya muri group yacu WhatsApp ya Songa Mbere, icyo usabwa gusa ni ibitekerezo inyunganizi bitima muri comment, like ndetse ubundi tugakomeza twimatatura. Nsuza abanywanyi bari mu Burundi, nsuza abanywanyi bari Uganda Kinshasa, muri Republika Demokarasi ya Kongo hose, hano mu karere ka Afrika y'ibiyaga bigari mu Rwanda n'andi agiye atandukanye. Iyo irwota amasimbi rwose reka mbabwire nti nkomeje kubifuriza kugubwa neza, nkomeje kubabwira ni mukomeze kuryoherwa. Reka mu by'ukuri dukurikirane rero ibijyanye n'amakuru turebe uko byifashe nyuma y'uko hari bitari byagenze neza. Nkubwira ko ugiye kuba wamenya ibijyanye n'imyanzuro uwo bita Ekenge yaba yafatiwe nk'uko byashyizwe hanze mu nyandiko yashyizwe hanze na Etat Majoro ya FRDC ku mugaragaro rwose ihagarariwe nande, ihagarariwe mu by'ukuri n'uwo bita Banza Milambwe Jile. Ndetse ikindi kintu ugomba ko wamenya si ibyo gusa, turanyarukira mu mujyi wa Goma, turanyarukira Bukavu, turanyarukira Uvira, aho hose tukubwira amakuru uko byifashe. Reka rero mu by'ukuri twimatature tudondosha nta gutinda. Imirwano yakomeje muri ibi bice nk'uko amakuru ari kutugeraho. Igisirikare cya leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC babashije kongera kwinjira mu mujyi wa Uvira nk'uko amakuru ari kubasha kutugeraho. Ingabo z'u Burundi zakomeje kuzenguruka umujyi wa Uvira, ni mu gihe kandi Wazarendo bakomeje gutanga amakuru yose y'ibyo M23 irimo iragenda yikora mu bice bigiye bitandukanye ku bufatanye n'abaturage. Ibyavuzwe na General Major Sylvain Ekenge Bomusa Efumi bikomeje kwamaganwa na bamwe mu bayobozi bo mu nzego z'ejuru z'igisirikare, ni mu gihe President Juan Felix Tshisekedi Tshilombo yashyize umucyo kuri amagambo ndetse agaragaza ko mu by'ukuri igihugu gifite intego yo kubana hamwe yitandukanywa n'ibyavuzwe ko ubutegetsi bwe mu by'ukuri bwaba buri gushyigikira ivangura bishingiye ku bijyanye n'amagambo nanone yavuzwe na General Major Sylvain Ekenge Bomusa Efumi. Muri aya makuru turaza kugaruka no ku yandi makuru agiye atandukanye. Mu mujyi wa Bukavu haravugwa ubwicanyi, naho mu mujyi wa Goma kandi none bikavuga ko M23 ikomeje guta muri yombi abarimo abanyamakuru ndetse n'abaturage bagiye batandukanye. Turaza kubirebera hamwe nabyo. Aya makuru yose rero unyemerera mu by'ukuri tuyagaruke turi kumwe, kandi ku bantu mutarakanda subscribe cyangwa se sabone ndababwiza ukuri ko ari cyo gihe ari nako kanya kugira ngo turusheho gukomeza kugenda tubana muri aya makuru n'ibiganiro bigenda bigaruka kandi byibanda kubiri kuvugwa ndetse n'ibiba ku butaka bw'Uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kuri ubu ngubu rero amakuru aravuga ko mu makuru aheruka ku mirongo y'imbere ku rugamba biravuga ko kugeza uyu munsi FRDC yongeye gufata mu by'ukuri uduce tugiye dutandukanye, ariko kandi turaza no kujyanukira muri Kivu y'Amajyaruguru naho turebe uko byifashe. Gusa bakunzi bavandimwe inshuti banwanyi bataramukazi, reka duhere muri Kivu y'Amajyepfo turebe uko byifashe kugeza kuri uyu wa mbere tariki 29 z'ukwezi kwa 12. Kuri uyu wa mbere biravuga ko imirwano ikomeje kugenda yumvikana mu duce tugiye dutandukanye mu mujyi wa Uvira. Ingabo za Repubulika Demokarasi ya Kongo FARDC ngo zaba zamaze kwambuka uruzi rwa Katongo nk'uko amakuru ari kutugeraho, ndetse abaturage benshi ba Uvira batangiye kwimuka mu turere turi kuberamo imirwano nk'uko amakuru abisobanura. Kwambuka Katongo bisobanuye iki kuri FARDC, kuri M23, kuri imirwano? Bisobanuye ko FARDC ikomeje kugenda mu by'ukuri yegukana intsinzi, bisobanuye ugusubizwa inyuma kuko si ku bushake ku ruhande rw'inyeshyamba za M23, ariko kandi nanone bigasobanura ikibazo gikomeye cyane kuko ibi wumva biri kujya mbere nk'uko amakuru ari kutugeraho byatumye abandi baturage bongera kwimuka bava mu byabo. Hari na video igaragaza rwose umubare w'abaturage bagenda bahunga iyi mirwano ikomeje kugenda yumvikana, ikomeje kubera muri ibi bice
Ibi biragaragaza ko mu by'ukuri dukurikije ishusho y'imirwano ikomeje kugaragara ndetse naho ibintu birimo kwerekeza vuba bidatinze, igisirikare cya leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC baraba bamaze kwisubiza uyu mujyi wa Uvira kandi hafi ku kigero c'100% ndetse no gusatira ibindi bice bigiye bitandukanye nk'uko bigaragara byabanje gufatwa n'izi nyeshyamba mbere yifatwa cyangwa se yuko abagize iri tsinda rya M23 bagera muri umujyi wa Uvira. Amakuru kandi akanemeza ko iyi ari nayo ntego ya FARDC muri rusange gukomeza kwigarura ibice bagiye mu by'ukuri bamburwa n'inyeshyamba z'umutwe wa M23 kugeza ku mijyi irimo Goma na Bukavu. Ibi ariko bikaba mu by'ukuri bigomba kuba mu gihe mu by'ukuri kigiye imbere, ibi kandi bikaba mu rwego rwo kurushaho gutuma abaturage batekana ndetse nta no guhungabanya abaturage. Akaba ari nayo mpamvu hifashishwa mu by'ukuri systeme zigiye zitandukanye hanirindwa gukoresha indege zikomeye cyane mu bice bituwe n'abaturage by'umwihariko no mu bice by'umujyi nk'uko amakuru arushaho kugenda atugeraho. Tunyarukire rero no ku zindi ngingo zikomeje kugenda zimenyekana. Hano mu mujyi wa Bukavu haravugwa amakuru akomeye cyane, amakuru y'ubwicanyi bwakozwe n'abagize itsinda ry'umutwe wa M23 koko aya makuru ari guturuka hano kuri ubutaka mu by'ukuri abidutangariza. Reka nkubwire nabyo uko byifashe mu mujyi wa Bukavu mu ntara Kivu y'Amajyepfo. Bukavu rero umwe mu barwanyi ba M23 ngo yaje kurasa umukobwa ahitwa Camp TV. Ni nyuma yuko ngo habaye igikorwa kibi rwose ahagana ku isaha 3:30 za mu gitondo ku munsi w'ejo ku cyumweru mu gace ka bita Nyakariba mu mujyi wa Bukavu nk'uko amakuru aturuka ku baturage abivuga. Uyu musirikare wo mu mutwe w'inyeshyamba za M23 akabakora bita Camp TV yarashe amasasu ubwo yashakaga kurasa umumotari ariko kubw'amahirwe make, ndetse nanone kubw'amahirwe uyu motari ntabwo amasasu yigeze amufata ubwo yashakaga nyine kurasa umumotari. Umusirikare wa M23 ahubwo ngo isasu ryaje kwibeshya rifata umukobwa w'imyaka 21 witwa Chito Baguma. Mu by'ukuri ntabwo wenda ari kwibeshya ku isasu ahubwo yarashe nabi nyine. Urumva isasu aho rirashe niho rijya, ahubwo uyu musirikare ubwo yageragezaga kurasa uyu mumotari mu by'ukuri yarashe nabi, isasu rifata umwana w'umukobwa rwose w'imyaka 21 witwa Chito Baguma. Ariko kandi nanone urumva ibikorwa byo kurasa mu baturage ni igikorwa kigayitse kuri izi nyeshyamba, gusa benshi banavuga ko bidatunguranye cyane. Aho kandi nanone ikindi kintu gikomeye cyane kurasira umuturage mu ruhame nk'aha ngaha babisobanuye ko mu by'ukuri nta kubahiriza uburenganzira bw'ikiremwa mu buri gukorwa. Isasu ryaje kwibeshya nk'uko bivugwa rifata umukobwa w'imyaka 21 witwa Chito Baguma waruvuye mu misa, dore ko ari ku munsi w'ejo ku cyumweru tariki 28 mu mujyi wa Bukavu. Uyu mukobwa wari utawita ku muhanda Dr Ruma yarashwe ku maguru yombi, yahise ajyanwa byihutirwa ku ivuriro rya Polyclinique la Bienveillance riri hafi ya Camp TV kugira ngo bahagarike kuva kw'amaraso menshi, dore ko amaraso nyine bitewe n'igikomere cy'iryo sasu yarakomeje kuva amaraso menshi. Mbere uko mu by'ukuri bivugwa ko ibi bitaro bitewe nuko bitari bifite ubushobozi yaje kwerekezwa rero cyangwa se kwimurirwa ku bitaro bikuru bya Bukavu kugira ngo akomeze kwitabwaho neza n'abaganga nyuma yo kuraswa n'umwe mu barwanyi bo mu nyeshyamba z'umutwe wa M23. Amakuru rero yakusanyijwe ahabereye ibingibi agaragaza ko umusirikare ashobora kuba yari yasinze ngo bikaba ari byo byateye cyangwa se byabaye intandaro yo gushaka kurasa umumotari cyangwa se kurasa n'ubundi mu baturage. Mukuru w'aka gace ka Nyakiriba bita Boroko Faustin yemeje ibyabaye ndetse anasaba ko hafatwa ingamba zihutirwa zo gukumira ibikorwa bikomeje guterwa mu by'ukuri na bamwe mu barwanyi w'uyu mutwe by'umwihariko kandi bikorerwa abasivile. Societe civile zigiye zitandukanye zamaganye rero ibi bikorwa ndetse bavuga ko ari ibikorwa byo guhonyora uburenganzira bw'ikiremwa muntu kandi no gukwirakwiza iterabwoba mu baturage. Kandi nanone basaba mu by'ukuri ko hashyirwaho indishyi z'akababaro kuri mwana w'umukobwa wangirijwe ubuzima arashwe n'umurwanyi wa M23. Tunyarukire mu mujyi wa Goma naho mbabwire uko byifashe, dore ko kuri isa rwose ngiye kuba nabatembereza hirya no hino makuru yose rwose akomeje kugenda avugwa kandi ingenzi abareba buri umwe. Goma, umunyamakuru Blaise Basabose yafunzwe ndetse by'agateganyo n'inzego z'umutekano za FCM 23
ntabwo nzi niba ndabyita 30 jours, ariko kandi nanone yafunzwe by'agateganyo nk'uko raporo ijyanye n'aya makuru ibivuga. Umunyamakuru Blaise Basabose ukorana n'itangazamakuru muri Kivu, ukora igitangazamakuru bita Kivu Morning Post, ngo yarafashwe n'inzego z'umutekano n'ubutasi za AFC M23 mu mujyi wa Goma, icyo bita Dizier. Uyu rero ngo akaba yarafunzwe, afungwa amasaha 24 mbere yo kurekurwa nk'uko amakuru yizewe abitangaza. Niki uyu munyamakuru yazira? Gusa nanone andi makuru akaba avuga ko bimwe mu bice bigenzurwa n'izi nyeshyamba z'umutwe wa 23, bimwe mu bice bigaragaramo izi nyeshyamba za M23 mu bice bigiye bitandukanye, byagiye bigaragara ko uburenganzira cyangwa se ubwisanzure bw'itangazamakuru ngo budakurikizwa, bityo bikanakekwa ko mu by'ukuri uyu yaba yarahungabanyijwe. Nk'uko aya makuru abivuga, Blaise Basabose ngo yajyanye gufungirwa hazi nka Shemasha, afungirwa cyangwa se yagenzurwa n'inzego z'umutekano z'inyeshyamba za M23, igice gifatwa mu by'ukuri nk'ahatoroshye. Ifatwa ryateye ryaba ryaratewe nuko ngo yashyize kuri YouTube ya Kivu Morning Post inkuru ivuga ku itangwa ry'ibiribwa ryakozwe n'ikigega Desire Nyakeru ryahaye impunzi z'abanyekongo bahungiye mu Burundi. Igikorwa cyari kiyobowe na Guverineri Jean Jacques Purusi. Akimara rero gushyiraho ngo iyi nkuru kuri YouTube channel ya Kivu Morning Post, mu by'ukuri ngo nibwo yaje gutabwa muri yombi amasaha 24 yose akorwaho iperereza, nyuma yo kuvuga ko ikigega cya Madamu Denis Nyakeru, wibutsa ko umukuru w'igihugu, mu by'ukuri aho bikorwa byari bihagarariwe no Guverineri Jean Jacques Purusi bagenera rero ibiribwa n'inkunga zigiye zitandukanye zo kwifashisha, ngo yahise atabwa muri yombi. Aya makuru anavuga ko Lawrence Kanyuka uvugwa nk'inshuti ya hafi cyangwa se umufatanyabikorwa wa Blaise Basabose yagize uruhare mu biganiro byatumye arekurwa. Rero ngo byasabye imbaraga, byasabye ingufu kugira ngo arekurwe. Lawrence Kanyuka rero ngo kuko ari inshuti ye cyane, byamusabye ko ajya kuganira rwose cyangwa se habaho ibiganiro nawe ndetse n'abandi bayobozi batandukanye bizinyeshyamba. Uyu mugabo rero akaba yaje kuba arekurwa. Nyuma yo kurekurwa, Blaise Basabose yabujijwe gutanga ibisobanuro mu ruhame cyangwa kwandika ku mbuga nkoranyambaga ku byamubayeho. Yongeye kubuzwa nanone gutangaza kuri YouTube ye inkuru zose zijyanye n'ubutegetsi bwa Kinshasa cyangwa se zibugaragaza neza nk'uko abari hafi y'iki kibazo babitangaza. Iki gikorwa kibaye mu gihe ubwisanzure bw'itangazamakuru ngo bukomeje kugenda bugabanuka mu mujyi wa Goma ndetse no mu bice bigenzurwa na AFC M23. Abasesenguzi bo muri aka gace bavuga ko abanyamakuru bakorera muri ibyo bice bahura n'igitutu gikomeye, bagasabwa gutangaza inkuru zijyanye n'umurongo washyizweho n'ubuyobozi bwiyitirira ubutegetsi bwaho. Mu bigaragara rero iki akaba ari ikimenyetso simusiga gikomeye cyo guhonyora ubwisanzure bw'itangazamakuru, gufata umunyamakuru kumufungira ahantu hatazwi mu mategeko hanyuma akabuzwa kuvuga ku byamubayeho, bigaragaza ko itangazamakuru rigenzurwa n'igitutu n'iterabwoba. Ibi binyuranyije n'amahame mpuzamahanga arengera uburenganzira bwa muntu n'ubwitangazamakuru. Ikindi, itangazamakuru riri gufatwa nk'icyaha aho gufatwa nk'umwuga. Blaise Basabose yafashwe azira gutangaza inkuru ishingiye ku makuru rusange, atari ukwivanga mu ntambara cyangwa gukangurira abantu urugomo. Ibi byerekana ko mu bice bigenzurwa na AFC M23 amakuru atajyanye n'inyungu z'ubuyobozi afatwa nk'ikibazo cy'umutekano aho gufatwa nk'uburenganzira bw'abaturage bwo kumenya. Ikindi, kubuza umunyamakuru gutangaza inkuru zijyanye na Kinshasa ni ugushyiraho icyo bita icon soship ya politike. Uyu munyamakuru wabujijwe gukoraho ku ruhande rumwe rwa politike, bivuze ko abaturage bahabwa amakuru atuzuye kandi yabanje gushyirwaho kugenzurwa, bigahungabanya ukuri n'ubunyamwuga bw'itangazamakuru. Ikindi, ibi bishyira abanyamakuru bose mu bwoba. Niyo Blaise Basabose yaba yararekuwe, ubutumwa bwatanzwe burasobanutse. Ubanditse cyangwa se utangaje ibitandukanye n'ibyo bashaka ashobora gufungwa. Ibi bituma abanyamakuru benshi kugeza kuri uyu munsi rwose batangira kwifunga mu magambo, icyitwa autocensor, bakica umwuga wabo. Ibi bishobora kugira ingaruka mbi ku baturage. Iyo itangazamakuru ritujuje inshingano zabo, abaturage babura amakuru y'ukuri, bigatuma ibihuha, imvugo z'urwango n'icengezamatwara byongera. Ibyo bikaba byakongeza rero amakimbirane
aho kuyagabanya. Umwanzuro rero ibyabaye kuri Blaise Basabose si ikibazo cy'umuntu umwe, ni ikibazo cyazaza n'itangazamakuru mu mujyi wa Goma n'ahagenzurwa n'inyeshyamba za FCM23. Ibi rero biba bidahagaritswe bishobora gutuma itangazamakuru rihinduka igikoresho cy'ubutegetsi aho kuba ijwi ry'abaturage cyangwa se ijwi rya rubanda. Tunyarutse no ku yandi makuru yakomeje kugenda amenyekana kugeza kuri uyu munota, nkuko mu by'ukuri dukomeje kugenda tubikurikirana. Ndagira ngo unyebere tugaruke ku makuru akomeye cyane mu by'ukuri ku byavuzwe nanone n'uruhande rw'ubutegetsi bwa Kinshasa, nyuma yuko amagambo yavuzwe na General Major Sylvain Ekenge Bomusa Efumi atakiriwe neza n'uruhande rw'u Rwanda, uruhande rw'inyeshyamba za M23. Kinshasa rero nayo ntabwo mu by'ukuri igeze ireka kuyamagana, aho bavuga ko hakwiye kubamo gukosora imvugo. Gusa nanone Perezida Felix Tshisekedi hari ibyo yavuze. Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo mu ruhame yagize icyo atangaza, agaruka ku bimaze iminsi bivugwa mu by'ukuri hano mu gihugu cye. Felix Tshisekedi aranenga amagambo arimo ivangura kandi adashimangira ubumwe bw'igihugu akoreshwa n'abayobozi bagiye batandukanye, cyangwa se hasa nkaho hashingiye ku byavuzwe na General Major Sylvain Ekenge, umuvugizi w'igisirikare cya leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi yaje gutanga ijambo rikomeye ryamagana ivangura iryo ari ryo ryose, ivangura kandi rishingiye ku bwoko, cyane cyane ibikorwa bishobora gukorerwa abanyamurenge b'abatutsi b'abanyekongo, ndetse abishimangira nk'abaturage b'igihugu bafite uburenganzira busesuye nk'abandi bose, batagomba kuba bahezwa cyangwa se bagira uburenganzira na bumwe bamburwa. Uyu mukuru w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yagize ati abanyamurenge ndetse n'abatutsi bose b'abanyekongo ni bagenzi bacu, ni abanyekongo nyabo. Yibukije ko benshi muri bo bakoreye igihugu kandi bagitangira ubuzima bwabo barwanira Repubulika munsi y'ibendera ry'igihugu. Kubwe amagambo abiba urwango n'ivangura bigira nabi ayo matsinda sakarengane gusa, ahubwo ni akaga gakomeye ku bumwe n'ubusugire bw'igihugu. Perezida Felix Tshisekedi yanenze ibyo yise ubushukanyi bwo mu karere, ariko kandi nanone ashinja ubutegetsi bw'u Rwanda gukoresha nabi amakimbirane ashingiye ku moko agamije kwitwaza impamvu zo kwivanga mu bibazo bya Kongo mu bya gisirikare. Yavuze ko Kigali yifashisha ihohoterwa rikorwa ku buryo bwatoranyijwe kugira ngo yubake inkuru itariyo ivuga ko abatutsi bari mu kaga, bityo akabona urwitwazo rwo kwemeza ibikorwa byayo. Yagize ati amagambo nk'ayo ategura inzira y'ubutegetsi bw'ubugizi bwa nabi, asaba abanyekongo kuba maso ndetse no kwirinda amayeri agamije kubacamo ibice. Yanongeyeho ko nk'uko abivuga ngo u Rwanda rukoresha amoko n'amatsinda atandukanye mu migambi ya politike n'iya gisirikare, harimo no gutegura ihohoterwa rigamije inyungu zarwo. Yashimangiye ati mu gihe cyose nzaba ndi perezida, nta muturage n'umwe na bwoko na bumwe bw'abanyekongo buzagira ivangura. Mu gusoza ijambo rye yashimangiye akamaro k'ubumwe bw'igihugu, anasubiramo inshuro nyinshi ubutumwa bukomeye bwa manda ye. Ibi rero ni ibyavuzwe n'umukuru w'igihugu, ariko kandi nanone nubwo umukuru w'igihugu Felix Tshisekedi Tshilombo avuze ibi, amagambo yavuzwe na General Major Sylvain Ekenge Bomusa Efumi ntabwo yakiriwe neza n'abayobozi bagiye batandukanye. Gusa uyu muvugizi w'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC inyuma yo gutangaza ibi ngibi, nk'uko byaje kuba bigaragara, abayobozi bo hejuru mu nzego z'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC baje kwamagana rero ibikubiye cyangwa se ibigaragara muri iyi mbwirwaruhame y'umuvugizi w'igisirikare cya leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC, nyine nk'uko yabitangaje cyangwa se yaje kugenda abivuga. Ibyo byose rero bikaba byamaganwe n'aba bayobozi nk'uko tugiye kuba twabirebera hamwe mu nyandiko mu by'ukuri baje gushyira hanze. Abagize rero ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakaba bamaganye aya magambo nk'uko bigaragara rero muri iyi nyandiko.
Biro bikuru by'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC bamaze gusohora itangazo ryamagana byimazeyo amagambo aherutse gutangazwa na General Major Ekenge Bomusa Efumi Sylvain, wavuze aya magambo kuri radio na televiziyo by'igihugu RTNC kuwa gatandatu tariki 27 Ukuboza 2025. yararimo amagambo afatwa nk'atisha agaciro kandi ashinja by'umwihariko ibikorwa bitari byiza abo muryango ubwo bw'abatutsi nk'uko byatangajwe n'ibiro by'ingabo. Aya magambo ntahura na gato n'umurongo wa leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi nerekana na busa icyerekezo cy'ingabo ndetse n'icyerekezo cyo yavuze, aho bigaragaza ko binanyuranye n'icyerekezo cyangwa se n'icyemezo cy'umugaba mukuru ariwe perezida wa Repubulika. FARDC yasobanuye ko aya magambo anyuranyije n'indangagaciro za Repubulika ndetse n'inshingano zashyikirijwe ingabo n'itegeko nshinga. Kubera uburemere bw'icyo gikorwa n'ingaruka zacyo ku bumwe bw'igihugu, ubuyobozi bukuru bwa FARDC bwafashe icyemezo cyo guhagarika by'agateganyo General Major Ekenge Bomusa Efumi Sylvain ku mirimo ye yo kuvugira ingabo mu gihe hagikorwa isuzuma ryimbitse ku byabaye nk'uko bigaragara muri iyi nyandiko cyangwa se muri iryo tangazo. Muri iryo tangazo ingabo za FARDC zashimangiye ko zifite inshingano zo kurinda ubusugire n'ubwigenge bw'igihugu, kurengera umutekano w'abaturage bose nta vangura iryo ari ryo ryose, ndetse no gukora akazi kazo mu bwitange, bunyamwuga ndetse n'indangagaciro zubahiriza ubumwe bw'abanyekongo. Banasabye abaturage bose gukomeza ubumwe, kwirinda amagambo n'ibikorwa biba urwango no gushyigikira ingabo mu butumwa bwazo bwo kurinda igihugu, by'umwihariko muri ibi by'ingenzi igihugu kiri mu bibazo by'umutekano. Iryo tangazo ryasinywe i Kinshasa ku itariki 28 Ukuboza 2025 n'umugaba mukuru w'ingabo za FARDC Lieutenant General Julius Banza Mwilambwe, ndetse mu by'ukuri anashimira rero mu by'ukuri n'inzego z'igihugu n'abaturage bakomeje kuba mu by'ukuri baba hafi igihugu no mu mirimo igiye itandukanye. Ngiryo rero itangazo nanone ryongeye gushyirwa hanze na chef d'état major mu by'ukuri ya Kinshasa, bamagana banavuga ku byavuzwe na Efumi Bomusa Sylvain Ekenge, umuvugizi wa rusanzwe w'igisirikare cya leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo wanahagaritswe by'agateganyo. Reka mbashimire rero babwire ntimwakoze cyane kudukurikirana, mwakoze cyane kubana natwe kugeza kuri munota. Njye mvuga kuri izi mikoro ndi Bosco Mutaramo cyane. Iyi ni Region Info, mukomeze kuryoherwa ndetse no kugirwa n'ibiganiro n'amakuru tugenda tubagezaho.